Abanyarwanda nshuti namwe bakunzi bamuvuma iharanira Repubulika na Demokarasi MRD, nimugire u Rwanda rwigenga kandi mugire Repubulika kandi nimuhorane Imana. Muri izi mpera z'umwaka w'ibihumbi 2023 nshimishijwe no kubifuriza ibihe byiza mu miryango yanyu no mu nshuti zanyu. Ndabifuriza mbikuye ku mutima kandi ndabasabira ku Mana kurangiza uyu mwaka mu mahoro no mu buzima buzira umuze, no gutangira utaha wa 24 mu mahoro n'ingamba nshya mu kwigobotora burundu ikiboko nashiku mwigobotora umwanzi wa rubanda. Ndihanganisha ababuze ababo muri uyu mwaka kandi nunamiye cyane abahitanywe n'abagiranabi bigaruriye igihugu cyacu. Ndihanganisha ababuze ababo muri uyu mwaka kandi nunamiye cyane abahitanywe n'abagiranabi bigaruriye igihugu cyacu. Nkaba nsaba abo turi kumwe kugira ngo dufate amasegonda makeya dusabire imiryango y'abo bantu kandi twibuke abo bavandimwe. Ndabizeza nkomeje ko MRD yahagurukijwe no kuzanira Abanyarwanda impinduka nziza, kandi ndabizeza nkomeje ko iyo mpinduka inyotewe na rubanda izagerwaho muri uyu mwaka wa 2024 nta gushidikanya. Gusa biradusaba guhuza ubwenge n'imbaraga, bityo buri wese agatanga umuganda we muri urugamba ruturaje ishyanga. Nimuhagurukire rero mwese hamwe, tuze dusezerere ikiboko nashiku bya runari RPF. Nimuhaguruke twisubize ubumuntu n'uburenganzira byashimuswe na Kagame na runari yiwe nshya ariyo RPF. Ntabwo nabasezeraho ntabavugiye ku butabazi, kuko Imana hari icyo yavuganye nanjye. Ubutabazi buraje. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nimuhumure, mu ijuru hari Imana kandi ntabwo ibeshya. Imana nta na rimwe yahwemye kudatabara abantu bari mu ngorane. Mu gitabo cya Matayo umutwe wa 2:21 ijambo ry'Imana riratubwira ngo azabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Imana rero ni umukiza, Imana ni umutabazi, niwe uzakiza abantu, niwe uzatabara rubanda, niwe mukiza, niwe mutabazi. Kuba hakoreshejwe ijambo mutabazi, umukiza, hari icyo bitubwira. Yatabara ate atari uko bari mu ngorane zikomeye. Bityo rero gutabara bibaho, ariko bibaho kubera ko abantu bageze mu kangaratete ndetse no mu ngorane zikomeye. Twifashishije igitabo cyo Kuva 5, turabona ko hari umuja w'Imana, umukozi w'Imana
musa cyangwa se uwo twita mose. Umurongo wa mbere, hanyuma y'ibyo mose na aroni baragenda babwira farawo bati, uwiteka mana y'abayisiraheli yavuze ngo rekura ubwoko bwe bugende bumuziririze umunsi mukuru mu butayu. Mose na aroni bari abakozi b'Imana, ariko baragiye bajya ku mwami baramubwira bati reka ubwoko bw'Imana bugende. Ntabwo muri iki gihe tugomba kwibaza niba abantu b'Imana bagomba kwivanga muri politike, kuko niko byahoze, ahubwo nta kundi byagombye kugenda. Kuko murabizi igihugu cyacu umwijima kirimo, twawugejejwemo na RPF, FPR. Ntabwo FPR ari ishyaka rya politike gusa, ahubwo tugomba kumenya yuko ari idini ry'umwijima. Kugira ngo rero Imana izakureho idini ry'uwo mwijima, ntabwo ari abanyapolitike gusa bazakoreshwa, ahubwo na rubanda rusanzwe ndetse n'abakozi b'Imana bazakoreshwa. Umurongo wa kabiri mu kuva 5 haratubwira ngo farawo arababwira ati, uwiteka ninde ngo numvire ndeke abisiraheli? Sinzi uwiteka, kandi ntabwo narekura abisiraheli. Ntabwo farawo yifuza na rimwe kurekura ubwoko bw'Imana. Farawo ashyirwaho umuhati, farawo ashyirwaho imbaraga. Farawo hari ururimi atumva, ubwo rero farawo agomba kubwirwa ururimi yumva, nk'uko twese duhora tubivuga kandi tubyumvikanaho. Umurongo wa 5 haratubwira ngo kandi farawo araza arababwira ati, dore abantu bo mu gihugu baragwiriye, none mubaruhuye uburetwa bwabo. Igishishikaje farawo ni ukugumisha ubwoko bw'Imana mu buretwa. Nuko kuri uwo munsi farawo ategeka abakoresha ubwo bwoko uburetwa n'abatware bo muri bo ati, ntimwongere guha abantu ubwatsi bwo kubumbisha amatafari nka mbere. Nibagende bishakira ubwo bwatsi, kandi umubare w'amatafari basanzwe babumba bawugumeho. Ahangaha Mose na Arone bari bamaze guhura na farawo bamubwira ko byanze bikunze bagomba gutabara ubwoko bw'Imana. Icyo gihe rero farawo abonye ko ubwoko bugiye gutabarwa, yongeza shiku, yongeza ikiboko, abikuba inshuro. Nuko abana b'Imana noneho baragorwa kurushaho. Bivuze ngo iyo gutabarwa kuri hafi, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, iyo gutabarwa biri hafi, farawo yongera umuhate gukandamiza ubwoko bw'Imana. Muri iyi minsi ikomeye, reka twere gucika intege kubera ko shiku n'ikiboko byiyongereye, ahubwo reka twibuke yuko kuba bikomeye, kuba bikaze cyane, ari ikimenyetso cyerekana ko gutabarwa biri hafi. Ubwo rero mu murongo wa 9 hatubwira ko abo bagabo bategekwa imirimo irushaho kurusha. Noneho farawo ati bayikore, be kwita ku magambo y'ibinyoma. Abonye bagiye gutabarwa yahisemo kubarangaza. Nimubaha akazi kenshi, nimubakubite kurushaho, nimubakorera ibibi kurushaho, bahugire mu bibazo byabo, bere kwibuka ko bagomba gutabarwa. Si ibyo ngibyo se tubona hariya hafi iwacu?
ubwo rero ibyo byarabaye, abana b'Isiraheli baragorwa cyane, maze abatware bo mu Bisiraheli baragenda batakira Farawo bati, ni iki gitumye utugira gutya twebwe abagaragu bawe? ni ukubera iki? ariko Farawo ntabwo yitaye ku bibazo by'abana b'Imana. Kagame ntabwo yitaye ku bibazo bya rubanda by'indushyi, we yitaye ku nyungu ze n'agatsiko kiwe. Umurongo wa 19 tubona ko abana b'Imana bahuye n'ishyano. Abatware bo mu Bisiraheli bamenya ko babonye ishyano, kuko babwiwe ko batazica umubare w'amatafari babumbaho na muke w'uburetwa bwabo bw'iminsi yose. Umubare ntabwo bazadohorerwa, ntabwo bazawugabanya. Abana b'Imana babona ko bagowe. Nkabona ko muri iki gihe twita cyane mu kugorwa, ariko tukibagirwa ko nyuma y'ibyo hari Imana ije gutabara. Mose yasubiye ku Uwiteka kumutakira, aramubaza ati, mwami, ni iki gitumye ugira nabi ubwoko bwawe? Ni iki cyaguteye kuntuma? Iyo gutabarwa biri hafi, bisa nkaho abantu batereranywe. Iyo umudamu agiye kubyara, ibise birushaho gukara. Uko ibintu bikomeye, nta kindi biduhishurira uretse kutubwira ngo ubutabazi buri ku marembo y'u Rwanda. Ubutabazi bwageze ku muryango. Nimurebe hejuru kandi mugire ibyiringiro, kuko uko bigenda kose nta kibuza Imana kubatabara. Hagira ngo rero mbakomeze, mwibuke yuko Imana ije kubatabara, kandi ndahamya ntashitsi ko biraba muri uyu mwaka wa 24, ukuri kuje kutubohora, n'ukuri Abanyarwanda bazabohozwa. Ndahamya ko bizaba muri uyu mwaka wa 24. Ikindi Banyarwanda, Banyarwandakazi, nashakaga kubabwira, ari nacyo tugiye gusorezaho, nagira ngo tuganire kuri komite ya MRD. Abantu bakomeje kumbaza cyane kuva twashinga iyi muvoma, ese ni ryari uzatwereka komite? Icyambere ndagira ngo mbahumurize, mbabwire ngo ntabwo ndi njyenyine, komite irahari. Dufite komite, ariko uburyo dukora ntabwo ari uburyo busanzwe, kuko Imana turayireka ikatuyobora, kandi uko turetse ikatuyobora n'ukuri ikomeje kudufasha. Twayobowe ko kugaragaza komite muri aka kanya ntabwo ari ubushake bw'Imana, ku mpamvu ndaza kubabwira, ariko ndagira ngo mbahumurize, mbabwire ngo dufite komite igizwe na conseil y'abasaje 12, cyangwa se uko navuga abantu b'abanyabwenge bicara bagatekereza bakaganira. Abo bantu rero akaba ari 12, nanjye wa 13. Ndagira ngo mbabwire ko amanywa n'ijoro ntabwo twicaye, turi gukora, turi gusenga, kandi turi kwiga n'ubwitonzi bwinshi uburyo ki twatabara Abanyarwanda. Ni ibintu dutegura neza tubifashijwemo n'Imana no gusenga kwinshi cyane. Ubwo rero Imana ikomeje kutuyobora. Nkaba nababwira ko igituma tutagaragaje komite uyu munsi, cyangwa se tutarayigaragaza, ntabwo ari imigambi mibi, nta kindi kibi kibyihishe inyuma uretse gukora ubushake bw'Imana, kuko
ntabwo twakwibagirwa abo duhanganye nabo, ntabwo tuyobewe amacenga no gucengera kwa FPR. Tubabwire abaribo, tubabwire komite abaribo naho batuye, noneho ejo hazaza mu gitondo FPR izaba yatangiye kubahiga amanywa nijoro, ibatereza abicanyi, ibatereza utuzi twa munyuza. Ese murashaka tubereke komite cyangwa se murashaka ngo tubereke ibikorwa? Imana yarambwiye ngo uzababaze, ese murashaka ibikorwa cyangwa murashaka komite? Tuberetse se ibikorwa mbere yuko tubereka komite, byaba ari byiza. Tubereke iyo komite, noneho ejo hazaza tube tubonye abo bajya kubamba birwa babavuga babajonjora mu maradiyo yabo za deroke no ku yandi ma YouTube channel abakorera. Tumaze kubyigaho rero, tumaze kubitekerezaho, twabonye ko ibyo ngibyo atari ngombwa. Icyangombwa mbere ya byose byihutirwa nuko Abanyarwanda batabarwa. Ubutabazi ni ubwihutirwa. Komite irahari n'abarwanashyaka, nkuko nababwiye bakora amanywa nijoro, kandi ndabijeje ko nimubabona muzabishimira, ariko tuzabitangaza mu gihe gikwiye. N'abarwanashyaka pe, n'abantu biyemeje gukora ibishoboka byose, bagatanga ibishoboka byose, ariko abana b'Abanyarwanda bakava ku kiboko na shiku. Hari ibiganiro tuzakora muri uyu mwaka wa 2024. Ibyo biganiro tuzabigira ku maradiyo atandukanye. Ibyo biganiro tuzabikora ku ma YouTube channel atandukanye. Bamwe buhoro buhoro muzatangira kubabona, ariko ntabwo ari ngombwa ko bigaragaza. Ntabwo ifoto ari ngombwa ubu ngubu. Rwose nasabye iyo komite y'abasaje gukora ibishoboka byose tukereka Abanyarwanda ibikorwa. Nabasabye ko bakora cyane bakerekana ibikorwa. Twebwe tutaramutse dufite ibikorwa, nanjye ntarabashe kugira ibikorwa nerekana, turumva ko nta mpamvu yo kubaho yaba iriho. Ubwo rero nkasoza mvuga ngo ntabwo turi muri kompetisiyo, ntabwo turi mu matora. Twebwe turashaka gukorana n'abandi Banyarwanda bose. Imiryango irafunguye kuri buri wese. Ntabwo turi kurwanira imyanya. Misiyo yacu twahawe n'Imana, umuhamagaro wacu ni ugukora ibishoboka byose tugatabara Abanyarwanda. Ibyo ngibyo rero ndabibijeje bizaba, ariko nkongera nkakubwira ntabwo twabikora turi twenyine. Imiryango irafunguye. Hari babandi bazumva iri jambo kandi bakumva n'ibindi biganiro twakoze mbere, noneho Imana izabakomanga ku mutima ibabwira iti aba bantu ni abantu nyakuri, aba bantu ni ruriri. Abo bantu rero nibo bagira gutya bakatwandikira bakoresha social media, bakoresha nimero yacu. Ndongera nyisubiremo
0 3 7 1 16 26. Abo ngabo rero bazakorwaho bakavuga bati hari ikintu kiri hariya muri MRD, imiryango irafunguye. Ubwo rero ndangije mbifuriza mwese hamwe, twese hamwe, umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2024, n'umwaka ukuri gutsinda Abanyarwanda bakabona repubulika yabo, bakabona ubwigenge bwabo, ibyashimuswe byose na FPR bikagaruzwa, Abanyarwanda bagatunganirwa muri repubulika nshya. Murakoze. Umwaka mushya muhire. Akaba ari njyewe Madame Christine Coleman, nkaba ndi umuyobozi wa MRD. Murakoze. Imana ibane namwe, Imana ibahe umugisha. Umwaka mushya muhire wa 2024.